inshuti bakunze ibikiganiro reka ntangire mbasuhuza nkuko mumenyereye rero uyu ni wa mwanya w'ikiganiro birashoboka nge muri kumwe ni Mimi Fabiola tukaba rero twasimbukiye hashive pe gatagara ya Nyanza mukanya rero turaba turi kumwe n'abantu baho abahize abarezi babo ndetse nabandi bana bakihiga uyu munsi wa none naho mukanya rero ntunge kure nkuko nari maze kubibabwira rero aha ngaha turi ni Gatagara tukaba turi kumwe n'umurezi wa HVP Gatagara reka rero atangira twibwira muraho neza watangira rero wibwira abadukurikiye nitwa Uwizeye Marie Chantal Marie Chantal rero yabashinzwe iki hano muri HVP Gatagara muri HVP Gatagara nshinzwe ubuvuzi ngiro cyangwa ergotherapy cyangwa se mu ijambo ry'icyongereza occupational therapy. Chantal rero watubwira kuri uyu munsi turahabona abana bambaye ama uniform turahabona abakuru ese uyu munsi haba habaye iki? Uyu munsi ni umunsi w'ibyishimo ku bakozi ba HVP Gatagara ku bafite ubumuga bose mu Rwanda ni umunsi twibukaho imyaka 100 Padiri Joseph Frepon Ndagijimana washinze iki kigo cya HVP Gatagara amaze avutse bivuze ngo ni kuri anniversaire ye ni ku isabukuru ye ni isabukuru ye mu by'ukuri nubwo yapfuye ariko turizihiza ko yabayeho kandi ko yabaye umubyeyi w'abantu bafite ubumuga mu Rwanda aha tujye tubona rero kuri Gatagara mugiye mufite abafite ubumuga batandukanye ese uyu munsi nabo mu Rwanda bose baba baje cyangwa se nabarerewe mu kigo cya HVP Gatagara uyu munsi uba wahuje abantu bose muri rusange na bafite ubumuga baba barerewe mu kigo cya Gatagara n'inshuti zabo zaba izo mu Rwanda ndetse n'izo mu mahanga bose baba bateraniye muri uru rugo Ese Chantal ni umunsi mbona abantu bishimye ni umunsi mbona abantu banezerewe ako tugarutse ku mateka y'ikigo watuganiriza ubundi iki kigo cyaba kimaze igihe kingana gite ese iki kigo aha turi I Nyanza hakira abana bameze bate ubundi iki kigo cya HVP Gatagara nkuko nabivuze cyashinzwe na Padiri Joseph Frepon Ndagijimana mu 1960 nibwo iki kigo cyashinzwe atangira yakira abana afite ubumuga bw'ingingo ubumuga bwo kutabona ubumuga bwo kutumva no kutavuga hanyuma kugeza uyu munsi hiyongeremo noneho n'abana bafite ubumuga bwo mu mutwe abo nabo turabakira aha Chantal rero turi mu kiganiro birashoboka ese birashoboka ko umubyeyi ashobora kuzana umwana afite ubumuga koko uwo mwana mukaba mwamufasha byibuze akagenda nimba yagenderaga mu kagare uratubwira ibishoboka namwe mushobora gukora cyangwa uratubwira ibishoboka mushobora guha gufasha abana ye birashoboka rwose kuko wenda ntangiye mvuga hani Gatagara bavuga ngo ni agasozi ka mizero birashoboka kandi bitanga icyizere ku bana bafite ubumuga ko agera hano mbere ya byose akabanza kivuza niba rutabashaga kugenda agahabwa inyunganirangingo insimbura cyangwa insimburangingo bitewe n'ubumuga afite akagenda iyo amaze kubasha gutambuka ntibirangiriraho ajya mu ishuri akiga birashoboka rwose ko umwana ufite ubumuga ajya mu ishuri akiga nk'abandi bana agatsinda akagera kure ndetse rwose akaba yakwibeshaho mu buzima iyo birangije barangije kwiga nyine bajya mu buzima busanzwe bagakora bakibeshaho nk'abandi tukiraho rero uravuga uti birashoboka ko umwana nawe ufite ubumuga ashobora kwiga nk'abandi ejo akaba ministre ejo akaba depute ejo akaba umudokteri nibyo wabwira ababyeyi badukurikiye ikintu nabwira ababyeyi badukurikiye ababyeyi bafite abana bafite ubumuga niba bageze I Gatagara birashoboka bavurwe babigishwe babe abantu bashoboye nk'abandi bagire umusaruro batanga nabo bagire uruhare mu iterambere ry'igihugu
Ese Chantari umurezi ubitinzemo niki watubwirira bababyeyi abafite umwana ufite ubumuga kumva rihebye cyangwa akumva nibishoboka gira icyo tubwirira ababyeyi badukurikiye batubwire ko bishoboka ko bageze hano ku gasozi ka mizero bishoboka ko umwana yazava mu ndibo rwose giye cyo nababwira nibaza nabo bana wenda inzindi mpungenge nabamara bajyaga bagira impungenge bakavuga bati se ngigatagara kuvuza umwana birahenze biragoye icyo nabamara impungenge nababwira ngo ibitaro bya HVP Gatagara bisigaye bikorana na mutuelle de santé birashoboka ko bazana transfer ivuye ku bitaro by'akarere kiwabo bakayizana Gatagara kuri mutuelle yabo hanyuma rwose bakivuza na kibazo aha Chantal rero aratuga ati birashoboka ko nono byoroshye dushobora kuvura umwana tukaba twamugeze ku rwego dushobora gushoboraho cyangwa se akaba yagira ubundi buzima tukamuha n'ubumenyi Chantal rero reka tugushimire mukomeze mugirire eh murakoze namwe nkuko nababwiye rero ikiganiro nibirashoboka turi kumwe rero n'umukobwa mwiza cyane reka atangire namwe abibwira witwa nde amazina yanjye nitwa Niyonkuru Vanessa uga mwaka angahe niga mwaka gatandatu amashuri abanza B aha Vanessa se waba waraje hano muri HVP Gatagara ryari naje muri Gatagara mu mwaka wa 2013 ubwo naje hano ubwo waje waje mu uje mu kangahe naje gutangira gardienne ya mbere gardienne ya mbere none ubugeze mu gatandatu eh cyane hari abandi bana rero bagukurikiye hano badukurikiye barimo barareba ikiganiro cyawe wababwira wabaganiriza ku buzima bw'umwana ufite ubumuga ko abafite ubuzima nk'abandi hari abana batabizi wagira icyo ubabwira cyane nyine nanjye bwa mbere kwiyakira byari bikomeye aka ni igihe cyashe kugeraho nagereye Gatagara baramfashije bamaye appareil ndagenda nk'abandi bose rero nabwa nabo bandi n'uyu nguyu nawe mugenzi wanjye nawe tujya kumera kimwe nabo bandi rero ntibitinye nyine nabo bishyemo murare bumve ko nabo bakora nk'ibyandi bose bakora atari kuvuga ngo baramugaye ni ukuvuga ngo uravuga ko bishoboka ko umwana ufite ubumuga nawe ko bishoboka ko nyine ashobora kugira ubuzima nk'uko nawe tubwira ko wigira icyizere ukaba umeze neza yego nawe nyine yabishobora iby'abandi bakora nawe yabikora none se aha ni Gatagara mu bana muri abana batandukanye watuganiriza ibyiciro by'abana bibamo hano muri iki kigo nye muri kino kigo cya Gatagara harimo abatumva abafite ubumuga bwo kutumva harimo abadafite amaguru ubwo nabwo ni ubumuga bw'ingingo harimo abadafite amaboko yes biratandukanye gusa nyine ibyo ngibyo ngiye nibyo nzima kenshi nibyo uzima kenshi none Stephane tubwire nk'ubu umwana ugukurikiye ni hehe yatandukanyiriza nkawe turabona wambaye apareye se ni hano baziguhaye yego kuvuga ngo waje na pareye nazo ariko umeze neza ubugenda neza nta kibazo cyane niki wabwira nk'aka kana noneho kakiri mu kagare katarabona nka pareye bakivura ye nawe ntabitindeho cyane nawe nyine vuba bazazimuha ajya atambuka neza cyane wumva wishimye si Vanessa nyuma y'ibyo byose ni iyihe talent ufite mfite talent nyinshi mfite talent yo kuririmba gukina amakomedi modo turirimbireho rero gakeye indirimbo ukunda nayo ni indirimbo yitwa Wait For Me ya John Drew ugiye kuturirimbira rero I don't know when I'm coming back I'll be gone for the little while but I will keep myself for me and you I'll be back for you I don't know what the future brings but I want you to be with me
I got the hope and praise, make you wait for me, cause I come back for you. Dare Stephanie, ukira aho ngawe ni nko uya munyarwanda kazi kunda waha mu Rwanda. Nkunda kwinica. Kwinica. Ubwo rero hari indirimbo ya kwinica ufite. Okay, ugiye kutaka turirimbira rero. Indirimbo ya kwinica nkunda bayita Gentleman. Aha, iyo niyo dushaka kuturirimbira. Ako ndirimbo rero gusa. Eh, nta kibazo. Isanze nakunda yena umu Gentleman. No more gentleman. Yeah. Isanze nakundanye n'umu gentleman. No more gentleman, gentleman. Iyo muhamagaye araza, niyo yabari kure araza, naganererana araza. Kundeba biramuhaza. No, gira message uha kwinca kandi nzi neza kwizamugeraho. Ndamukunda cyane. Niki wamubwira rero nkawe Vanessa uri hano HVP Gatagara, niki wamubwira? Ne, nifuzaga ko basi umunsi umwe twazahura. Aha, mukaririmbana cyane. Reka nzamukubwire rero ko umukeneye. Urakoze. Aha, urakoze cyane rero, amasomo meza. Urakoze. Ujye witwa nde se? Karabu na wumu. Wiga hehe se? Gatagara. Gatagara. Mwaka angahe? Mwaka ade na kabiri. Ya kabiri. Nani se wumfuza wa mwaka angahe? Wakabiri. Wakabiri. Waza guhe mbichi se? Wumbu. Wumbu. Kunda wumbu? Ii. Ngari rotu ririmbira karirimbo? Nari muwanje njewe ndamukunda, anyigisha neza kandi ambwira neza. Iyo tugenda ku murongo turangamiye, intego dufite nimuture kuntu tugenda. Gisirikare aywe, gisirikare aywe. Urakoze cyane. Nababwiye yuko rero bishoboka turi hano rero HVP Gatagara, reka turi kumwe noneho n'umukobwa mwiza wize muri iki kigo. Reka atangira twibwire. Nitwa wande? Nitwa Musabwa Sonne Brigitte, nkaba nararangije kwiga hano muri HVP Gatagara, nkaba nagarutse kongera kwishimira uburyo umubyeyi wacu Filipo yabanye natwe, akadufasha mu myigire, akaduhereza amapareye, akaduhereza byinshi. Ni mu buryo rero twajemo hano kugira ngo twongere tumwibuke, twongere twumve inshingano nziza yari afite nk'umubyeyi wacu, natwe twagarutse kwishimira ibirori bye nk'abana be. Aha, uratubwira rero, ese hari abantu baba bari hanze bafite ubumuga koko akumva ntiyajya kwiga, ariko uratubwira ati birashoboka ko wakwiga ukiga nk'abandi kandi ukiga ukarangiza. Gira icyo ubwira rero abadukurikiye batari bazi ko bishoboka. Birashoboka cyane rwose, kuko nanjye nabonye ko bishoboka. Mbere numvaga ko bitashoboka, ariko namaze kubona ko bishoboka kuko nanjye narize ndarangiza. Nubwo nyine habamo imbogamizi, ariko iyo ufite icyizere, wigirira icyizere, wumva ubishaka, birashoboka rwose. Abantu badukurikiye nababwira ko bishoboka. Nk'abana dufite ubumuga natwe twamaze kubona yuko bishoboka, kuko twarize turarangiza. Rero birashoboka, namwe mukiri hanze birashoboka ko mwabikora, kuko ni byiza. Aha, aratubwira ati rero birashoboka ko namwe mushobora kuza mukiga mukagera kuri byinshi kandi byiza, ati natwe twarize turarangiza. Uyu munsi rero mukaba mwazi. Ese nk'ubu ngubu iyo waje mu kigo wizemo, urabona abandi bambaye uniforme, wowe ntabwo wambaye, urabibonutse? Tuganirize uburyo bishoboka ko umuntu yarangiza akajya mu buzima bwo hanze noneho akaza ameze neza. Nyine birashoboka nk'uko natangiye mbibabwira, kuko tuba twarize tugasohoka hanze tugaruka rero nk'abantu nyine barangije, tugabona bagenzi bacu twasize, tuba tubyishimiye cyane guhura nabo bundi bushya. Urabona ko ari ibyishimo, twahuye abo twari dukumburanye, abo twari tutaherukanaga, byahuye kubera umubyeyi wacu Filipo. Ni ukuvuga ngo ibyishimo ni byose? Ni byose cyane. Reka rero tugushimire, ukomeze ugire umunsi.
murakoze namwe. Manzire rero tubasanze hano muri iki kigo mwatangira mwibwira abadukurikiye. Murakoze, nitwa Serikoreto Amahoro, ndi uwo mu muryango w'ababikira b'urukundo rwa Yezu na Mariya. Uwo muryango ukaba warashinzwe n'umuntu umwe ari we washinze abafurere b'urukundo bayobora kino kigo cya Gatagara. Naje rero ndi kumwe n'abandi babikira dufatanyije ubutumwa n'abandi bashyitsi bandi batandukanye twaje duturukanye I Kigali n'abandi twahuriye hano kugira ngo tuze gufatanya mu byishimo no gushimira Imana kubera isabukuru y'imyaka ijana ya Padri Frepo. Ese Mansera, twababaza muri abantu bafashe kuba mwafata abana bafite ubumuga ariko abadukurikiye hari abatumva ko bishoboka, watubwira uti birashoboka ko abana nabo ari nk'abandi cyangwa bagira ubuzima nk'ubw'abandi? Yego, murakoze. Hano iyo uri muri iki kigo niho umuntu ashobora kubona ububasha bw'Imana. Kera abantu yenda babonaga umuntu ufite ubumuga bakabona ko nta kintu amaze. Kera no mu ntangira abo bana cyangwa babagara abana cyangwa abantu bakuru bagaba bafungiranye mu mazu batanifuza ko aruba wababona. Iyo uri hano muri iki kigo rero niho ubona nk'uko nabivugaga ukuboko kw'Imana n'ububasha bw'Imana ikorera mu bantu bose yaremye. Ukabona ko umuntu wese afite agaciro k'ubuzima kandi ko Imana ikora byose mu bantu bose. Aba bana bari hano hari abo nabonye kuko hari igihe nabaye hano mpakorera nanjye. Nta kintu gishimisha nko kubona umwana akura ukamubona afite ubumuga nibyo, ariko ejo mugahurira mu nzira ari mu mirimo ikomeye. Ibyo rero bitanga ibyishimo cyane, ukabona ko bishoboka rwose. Niyo mpamvu igishimisha nuko niyo muhuye afite ubumuga ariko baba bafite n'icyizere cyo kubaho bifitemo n'imbaraga. Akaba rero ari ibyishimo kuri twebwe kuza kubashyigikira, kubakomeza no kubatera inkunga uko tubishoboye kugira ngo nabo Imana ijye bakomeza bagira aho bigeza batera imbere nk'abandi bose. Amansera rero watubwira gatoya cyane kuri Frepo. Yego, Padri Frepo ni umupadiri, yari umupadiri wavukiye mu gihugu cy'Ububiligi, ariko ni umupadiri waranzwe n'urukundo yifitemo kuva akiri mutoya kubera ko urwo rukundo nirwo rwamukuye mu gihugu cy'Ububiligi rukamuzana hano mu Rwanda. Hari igenda umuntu ajya ahantu bikamera nk'aho hagiye gusa ariko yagenda bikajyana no kuba yahavuye. Ariko Padri Frepo yaje mu Rwanda, aje mu Rwanda koko kuba umunyarwanda. Igihamya nuko yemeye no gufata izina ry'umunyarwanda ndagije Imana byerekana urukundo yari afitiye u Rwanda n'abanyarwanda. Umwihariko we rero rwose akaba ari uko yarebye abaciye bugufi cyane bari baribagiranye mu mateka. Icyo gihe u Rwanda rwari rutaragira ubushobozi bwo kubitaho, ariko Imana yamuzanye kugira ngo atangire rwose guha ireme ry'ubufasha bugomba guhabwa abo bantu kugira ngo nabo bashyirwe hejuru, kuko Imana ari urukundo kandi Imana ikora byose, bagira agaciro ka muntu gakwiye, nabo bazagire icyo bigezaho nk'abandi bose. Ni ibyishimo rero Padri Frepo Imana yaramugororeye mu rugo rukundo, twebwe tukaba turi hano natwe nk'abantu bagomba kurushyigikira. Niryo zina ryacu n'abafurere bakorera ubutumwa hano n'abafurere b'urukundo, ngo twese dufatanye gushyigikira urwo rukundo rw'Imana yabibye mu bantu, turugaragarize aba bato batishoboye bafite ubumuga butandukanye kugira ngo nabo babone ko Imana ibakunda kandi bitaho kandi bashoboye byose. Mansera rero agira ati ngira ngo abadukurikiye muri birashoboka, aratubwira ati birashoboka ko umwana nawe yaza hano agahabwa ubuzima akamera nk'abandi bose. Birashoboka ko hari abana benshi batishoboye, ariko nanone tujya duhurira mu mirimo yo hanze bararangije bari mu buyobozi bari hirya no hino kuko bahawe ubuzima. Mansera rero reka tugushimire cyane. Murakoze cyane. Murakoze cyane namwe. Ngira ngo rero mwabyiboneye ko turi HVP Gatagara, aho abagiye batandukanye batubwiye bati birashoboka, birashoboka, birashoboka yuko ushobora kuba ufite ubumuga ariko ukagera kuri byinshi. Ngira ngo rero namwe mwatangiramo twibwire. Murakoze. Banyita Mama Tanazia Mukangoga, ndi umubikira w'urukundo rwa Yezu na Mariya. Hano muri Gatagara mpakorera ubutumwa nk'umuyobozi w'abaforomokazi muri ibi bitaro.
Rero reka tukubaze nk'umuforomokazi, hari abantu ubona benshi baza batandukanye muha ubufasha ubuvuzi butandukanye, ariko ababyeyi badukurikiye uyu mwanya hari ufite umwana ufite ubumuga koko yumva ko bidashoboka, ni iyihe message wamuha? Icyo namubwira ni uko umwana nubwo afite ubumuga, ubumuga butamubuza kuba ari umwana, kandi bitamubuza yuko yakurikiranwa akaba yahabwa ubufasha bwose bushoboka, kugira ngo nimba ari ubumuga umuntu ashobora kuvura ashobore kuvurwa nyine, hanyuma kandi nimba ashobora kuba yakurikira amasomo ashobore kwiga nk'abandi bana. Murakoze. Kujya tubona rero benshi baharangirije, ni iyihe message noneho waha buri umwe wese iki kigo cyareze kuri uyu munsi? Murakoze. Abarerewe hano muri Gatagara nababwira ngo nyabuna nibabe maso bite no kuri barumuna babo kuko barahari kandi barabakeneye, kugira ngo babereke nyine yuko kwiga ndetse no kubaho byombi bishoboka. Ku muntu ufite ubumuga, ubumuga ntabwo ari iherezo ry'ubuzima, ahubwo ndetse navuga ngo ni kimwe mu bintu bimufasha kugira amahirwe yo kwiga kuko tubitayeho rwose. Ni ukuvuga nawe uremeza ko bishoboka ko nyine yavamo umuntu ukomeye? Cyane cyane yavamo umuntu ukomeye, ibyo birashoboka. Nako nta nubwo ni ukuvuga ngo birashoboka, ahubwo nibyo biriho, nibyo biriho. Twagira ngo tukubazerere ikibazo, ese umuntu uza hano nizihe kondisiyo, bisaba iki kugira ngo umuntu azane umwana hano? Hari abadukurikiye benshi bibaza icyo kibazo. Yego, murakoze. Kugira ngo umuntu azane umwana hano kuhiga, ni ukuvuga ngo dufite komite de selection. Habaho komite ibishinzwe ire yakira abana bose cyane cyane abafite ubumuga, birumvikana kuko nibo dushobora no gucumbikira hano mu ishuri ryacu. Noneho iyo komite rero ibigizwe n'abaganga n'abarimu ndetse n'umubusikologe n'abandi bantu bashobora gufasha kureba nivo y'umwana, mbese aho ubwenge bw'umwana bushobora kugera, kuko iri shuri ryacu ni ishuri ryigisha nk'andi mashuri asanzwe. Ntabwo ari ukuvuga ngo ni abana gusa bafite ubumuga cyangwa se badashoboye. Oya, ni ukuvuga ngo abana bari kuri nivo nk'iy'abandi bose, mbese bashobora gukurikira amasomo. Abo ngabo nibo nyine bashobora kuza muri iki kigo bakigana n'abandi, kuko porogaramu ni imwe ntabwo itandukanye. Akoze minerivari birumvikana nk'umunyeshuri wese bagomba kuyishyura, ni ukuvuga ngo udashoboye nyine kuyibona yakwifashisha abaterankunga akaba yasaba ubufasha, kandi abantu bafite ubumuga baba bafite abantu benshi babitayeho bo kubafasha. Icyo gihe ashobora kunyura mu nzego z'ibanze nko mu bashinzwe abantu bafite ubumuga mu nzego z'imirenge bakaba babafasha. Yego. Manse, reka tugushimire cyane, agira umunsi mwiza. Murakoze namwe. Inshuti bakunzi b'ikiganiro birashoboka, uyu munsi rero tukaba twabagere noneho HVP Gatagara aharerewe abana benshi batandukanye. Uyu munsi rero ni umunsi w'amateka, ni umunsi abayize muri icyo kigo bahura, ni umunsi twaganiriye n'abahiga, twaganiriye n'abarezi ndetse n'abaharangije, batubwira bati birashoboka ko ushobora kuba ufite ubumuga ariko nawe ukiga ukarangiza, birashoboka ko wagera kuri byinshi. Rero reka rero mbabwire ngo naho utaha mu kiganiro birashoboka. Bye bye.